Nabana n'imbwa ngewe. Nyagasani. Rega imbwa, rega imbwa se inyamaswa, rega iragukunda, ntabwo ari nk'umuntu man. Sinzi story nigeze kumva ngo hari abakobwa ngo bajya ngo za Dubai ngo bakarongorwa n'imbwa. Wigeze Rero ubyumva? N'imbwa abazungu si bazitoza zikarongora man. Ese ubwo koko warongorwa n'imbwa ukabyemera? Aho kurongorwa n'imbwa nangorwa n'umugabo, ndagaswi wabigenewe rwose, akaza akamva akabisoza. Ibaze imbwa ariko nawe ngo iki? Umukobwa ufite inda abanyara neza, hari ikindi Ubwo navuga? Nicyo kimenyetso kigaragaza ko unyara. Ntabwo ko man, njyewe ni isoko iyi ngiyi man. Ese wowe uri iki? Amabere arema uko ashaka nyine, abaho uko ashaka. Ntuzagira ngo umuntu ajye kumera kugira utubere nk'utw'umu under age man, ajye kugira utubere nk'utw'umuntu w'imyaka cumi Ese n'ibiri. Kuba amabere ushobora gusanga yaguye, sinzi abo njya numva bateramo story ngo iri bere ngo ryazimya buje, ngo iki, ngo ryazimya itara. Bajye batera story ko bashaka man, njye wimbwira izo story bro, ntabwo njye babarira kumbaza ibintu njye ndi kumva nyine bitari ngombwa gusubizamo tu, ntabwo ibyo bindeba man, njye Ese nsubiza ntabwo bavugana ibindeba. Abakobwa bagenzi ese ega Bavuganira se? Ngende umuvugizi wabo? Njyewe wigeze wanshinga ngo njye kuba umuvugizi w'abakobwa bro? Ngende umuvugizi w'ubuzima bwanjye, mvugira ubuzima bwanjye, ntabwo mvugira ubw'abandi. Ngo umukobwa ufite amabere yaguye ngo aba aryamana n'abagabo benshi. Ubwo nibyo, ubwo nyine ubwo baryamana n'abagabo benshi, ubwo umuntu wese, ubwo na mama wawe ubwo wenda yaryamanye na benshi. Reka nkubwire wa musore we, ese ubundi uzi imyaka mfite njyewe? Umusore aravuze ngo wanyise umusore. Oya, njye nambwire azi imyaka mfite. Gereranya nepo, afite imyaka ingana? Ibyo byo kunyaturiraho kugumirwa, ntaribi nzagumirwe ku giti cyanjye. Ntabwo Urukundo bishoboka nkunda yuko ntabwo bishoboka ko Joyeuse yagumirwa. Joyeuse ntabwo yagumirwa, ntabwo bishoboka. None njyewe, none niba akunda Juna atamugira umugore. None niwe musore wenyine wari usigaye ku isi se nimba akubenze? Nese ninde musore uzihanganira kugira umugore umuntu akunda undi mugabo? Ese ubundi nkubaze, ubundi igihe cyo gushaka umugabo cyari cyagera? Harabura imyaka myinshi ngo njye ejo heza Njyewe nshake urabona umugabo. hari muri uru Rwanda no muri Afurika, ninde musore wagushaka akajya wumva uri kurota ikindi gitipe? Umujyi wa Kigali ufite uturere tungahe? Ni utuhe? Shanjye ntabwo mbizi kuko ntabwo nizi. Ndagukunda. Buriya iyo umuntu ambwiye ngo ndagukunda, mpita ngenda nkajya kureba nyine ahantu cyanditse, ariko ntabwo Ese ndagifata mu aririmba adasoma atandika? Caririmba urwo abonye we, uririmba udasoma. Abandi bahanzi baba basoma bandika. Wagira None wowe ute? ntabwo uzi Baba gusoma. banditse ngo ibyo bagiye kuririmba. Sha, reka nkubwire wa musore we, winyiniraho kuko ntabwo ndi igikinisho. Sinakubwiye ko aririmba urwo kuririmba urwo wenyine.